Kwizeza kuzwe mbere na mbere ndabanza gushimira abaseserdoti baduturiye iki gitambo cy'Ukaristiya. Banyakubaha abaseserdoti, abihaye Imana, banyakubaha bana b'uyu mubyeyi duherekeje, umuryango mugari w'umubyeyi yavutsemo, umuryango mugari umubyeyi yashatsemo, inshuti, abavandimwe, abaturanyi, namwe mwese mwaturutse imihanda yose kugira ngo muze kudufata umugongo muri ibi bihe twita ko bisharira, ariko mu bundi buryo bishobora kuturyohera, kuko twizeye ko roho z'intungane ziba mu biganza by'Imana. Uyu mwanya rero duhagaze hano tugira ngo nk'umubyeyi twabanaga tubabwire mu ncamake ariko ubuhamya bwe burivugira n'ibikorwa bye, gusa ndagira ngo mvuge nibura ku munsi wa nyuma duherukana. Uyu mubyeyi duherukana ku itariki 16 turi mu rugo twese n'abana, keretse abana batari hano bari ku ishuri, ariko uwo munsi we wa nyuma wabaye umunsi udasanzwe w'ibyishimo mu muryango wacu, wari utandukanye n'indi minsi, kuko umunsi twirirwanye nta kibazo afite ari muzima, ahubwo ubona afite ubwuzu n'urukundo rwo kutuganiriza. Mu by'ukuri rero uyu mubyeyi yafashe igihe cyo kwitegura kandi yadusezeyeho, ariko ntitwabimenye. Muri iyo minsi ya nyuma ubwo duherukana, uwo munsi yanze kuryama ntaragera mu rugo, arambwiye ati ndashaka ko abanza kuhagera ntago ndyama ntamubonye. Barampamagaye ndaza, mpageze ahagurukana ubwuzu bwinshi arampobera, ariko numva mpobeye mu buryo budasanzwe, ariko njye sinabyitaho nkumva ko ari ibisanzwe. Mu rugo twajyaga tugira ibihe byo gusenga, ariko tukajya ibihe uwo munsi ntago wari uwe, ntago yari agezweho, we gusa yajyaga duha umugisha turangije gusenga, ariko yasabye ko uwo munsi ari we wasenga. Byarangiye rero amaze kudusengera araduhobera aduha umugisha, aratubwira ngo Yezu na Yosefu na Mariya ngo bajye babarinda ngo nzabakumbura. Aragenda, ageze nko mu muryango agiye mu cyumba cye kuryama, atoranya imyenda myiza yashakaga arayizana ayishyira muri salo, ati imyenda niyo nzambara. Abana batangira kumubwira bati se kwizanye muri salo nawe ubaye akabebe, kuko abana bajyaga babategura imyenda bagiye ku ishuri bakayiraza hafi muri salo kugira ngo badakererwa. Arababwira ati nanjye ndaka akabebe, atari ko mu gitondo ndazinduka. Ubwo muri icyo gicamunsi yari yasabye yuko hari amaturo agomba gutanga nk'uko byari bisanzwe yajyaga atura mu kiliziya nk'uko yabikundaga kandi abidushishikariza. Icyo gihe yashatse amaturo ari spejo, yavuga ati ntabwo ari bya bintu byo gutura amafaranga, atahubwo ndashaka umubiri n'amaraso bya Yezu. Abitubwira bitunguranye, ariko biba ngombwa ko amaturo ashakwa akaboneka mu buryo bugoranye ariko araboneka. Twatunguwe rero nuko ayo maturo yateguye yiteguriye umunsi wo kuyatura aribwo yasinziriye, amaturo ye aturwa na padiri wari wayazanye. Ubwo rero ibyo ni ibimenyetso bigaragaza yuko tutaheranwa n'agahinda kuko tuzi ko asinziriye. Mubyeyi mwiza dukunda, habaho igihe cy'isarura, habaho igihe cy'ibibo, hari igihe cy'amarira, hari igihe cy'umunezero, hari igihe cyo kwishima no kubabara, ariko twebwe ntago tubabaye kuri uyu munsi kuko tuzi ko uganje ijabiro kwa jambo. Imana iguhe iruhuko ridashira. Kristo Yesu akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Nanjye nitwa Uwera Marie Narcisse Mamatieri, uyu akaba ari umugabo wanjye, abana nabo ari abana banjye,
umuryango wacu nitwe twabanaga na mama Bernadette je bishobora kungora ariko muranyihanganira kimanira nkomeza mama Bernadette icyo navuga cyambere reka manze shima imana kuko imana yari yararemye umubyeyi mwiza utangaje utagira ukwasa imana yari yaramuhaye roho nziza roho itangaje pe yari inshuti y'imana yajyaga akunda kutubwira mu byo dukora byose no mu buryo dusenga tujye tugerageza gushaka inshuti iba mu ijuru tuyigire inshuti yacu ati kuko iyo nshuti buri gihe ikwitaho waba wasenze cyangwa utasenze inshuti yawe irakuvugira mubyeyi mwiza rero natwe ntidushidikanya muri za nshuti nziza watubwiraga twongeyeho izindi kuko tuzi ko uri inshuti yacu kandi ukaba uri mu ijuru twongeye ku nshuti twari dufite mu ijuru twongeyeho wowe warakoze kutubera umubyeyi mwiza kandi ndashima n'Imana yamuduhaye mama Bernadette yari umubyeyi yaje mu buzima bwacu ariko yongera kutwumvisha impumuro y'umubyeyi mwiza impumuro y'umubyeyi ukunda abana be ukunda umuryango we ukunda abantu muri rusange ukunda n'igihugu cye ntago twaherukaga kumva iyo mpumuro ariko mama ndagushimira ko ibyo byose babitweretse yaje mu buzima bwacu twe tubona ko yaje ari nk'umwarimu umwarimu uje kutwigisha aje kutwigisha ukuntu umuntu akundana n'Imana aje kutwigisha ukuntu umuntu akundana n'abaturanyi n'inshuti aje kutwigisha ukuntu umugore abana n'umugabo we mu rugo aje no kutwigisha ukuntu umuryango abana umugore abashakanye babana mu rugo kuko izo nama yaziduhaga buri munsi yari umubyeyi utangaje pe ngiye kumuvuga mu minota ibiri bishobora kungora ariko ndagerageza ku munsi we wa nyuma yansabye yuko naratashye nimugoroba kuwa gatanu mubwira yuko bucya kuwa gatandatu ntazaba mpari ariko arambwira ati mako ihangane ejo tuzirirwane abimbwira aseka anezerewe ati rwose ihangane ejo tuzirirwane anabisaba n'umugabo wanjye ko twakwirirwana kuko hari bwari gucyanye nari kuwa gatandatu yari umubyeyi utahakanira gusabye ikintu turamwemerera turirirwana dusangira ibya mu gitondo ariko mama yari afite ukuntu afite oreri ye yapangiye ubuzima bwe kandi yabikoraga mu buryo budahinduka ari ibintu biriregiriye iyo yakangukaga yabyukaga akavuga ishapure yamara kuyivuga kandi yayivugaga yicaye ku gitanda yamara kuyivuga agasohoka akiborosa agasubira muri dusha koga yarangiza agafata igitabo cy'umukristo na bibiliya agasenga agasoma n'ama somo y'uwo munsi ibyo yarabinyigishije ko ntabwo nari nzi kureba muri bibiliya amasomo y'uwo munsi yagira saa munani nibwo yafataga ibyo kurya bya saa sita nyuma ya saa munani akicara rimwe na rimwe akareba televiziyo ubundi akadusetsa akaduterera sitori byagera saa cyenda isaha ya saa cyenda yabaga ari isaha impuhwe z'Imana ntabwo yajyaga yisiba nimugoroba agasenga ariko saa sita nabwo yavugaga indamutso ya marayika na saa kumi n'ebyiri ibintu byabaga arabiregerarije ukuntu yabagaho twe ntabwo tumufiteho ikibazo cyangwa tudashidikanya ko ari mu ijuru ngo byageze mu masaha ya saa munani tugiye gusangira mu byo twari twateguye twari twamutegura ibintu yakundaga
by'ibitoki n'imboga n'amasosi ariko twebwe twiteguriye ubugari atubwira ko noneho nawe ashaka kuburya tugasangira yadusezeho rero kuko yanze yuko agenda atariye ku byo yabonye umuryango ukunda twarabisangiye bigera nimugoroba bigeze saa cyenda isaha z'impuhwe zigeze sa nk'urangaye gato ngende ba filime ariko we ahita areba ku isaha mbona ndebye igitsure ariko ndakomeza ndeba filime nyuma saa cyenda n'iminota itanu yambwira mu ijwi rikaze cyane ngo priyo ahita ambwira ngo funga niyo televiziyo dusenge nagiye mfite numva ngize nk'isoni ninjira mu cyumba tuvuga impuhwe z'imana turasenga tuvuga impuhwe z'imana ibisingizo by'imana aririmba indirimbo nyinshi zamufashaga ariko nzi neza ko zose zirimo ubutumwa turangije twarangije gusenga byafashe umwanya munini ariko turi gusenga hari indirimbo yaririmbye rimwe mbona abaye nk'usinziriye mbona arasinziye ariko asinziriye ngira ngo arimo arasenga yashize nk'iminota nk'itanu hita mbona yuko atari gusenga ahubwo asinziriye ndamukomanga ndamubwira nti mama ntabwo turarangiza gusenga wisinzira ahita aseka afite ukuntu aseka mama inseko yawe tuzayikumbura araseka arambwira ngo uzi ko wagira ngo sindinganiye uzi ko ndose ndamubaza nise urusi iki arambwira ngo ndose mbona umuntu ampereza inkoni ngo arambwira ngo akira inkoni y'urugendo ntabwo natumye ambwira ibindi bavuganye ahubwo njye nahise mubwira ni mama niwumura ntizo nkoni nta nkoni uzatwara wumura urakomeye ntumeze neza ntabwo uzagendera ku mbago urakomeye sinatuma ambwira ibindi mbese uwo muntu yamubwiye arangije ahita ambwira ati reka tuvuge ndakuramutsa Mariya ngo ntabwo twajyaga turangiza gusenga tutiyambaje umubyeyi Bikira Mariya yamukundaga cyane mama turangije twamaze gusenga no kuririmbira umubyeyi Bikira Mariya turasohoka tujya nyine ku ibaraza ahantu yakundaga kwicara ariko ahita ambwira ko twari dufite gahunda y'amaturo ku kiliziya ahita ambwira se waguze amaturo mama hari umuntu udashobora kujya mu kiliziya adafite ituro ndamubwira ni narayaguze ati genda uyazane ndebe nari naguze savorikide omo indobo ya omo savorikide naguze na papiye jenike ambwira ati mu rwego rwawe iyo wirebye iryo ubona ari ituro waturira imana ati ubwo se ubu bwana bwawe uri kumenyereza gutura papiye jenike wumva uri kubatora neza kubayobora neza mu nzira y'imana ati njye iryo turo sindishaka ni nayo mpamvu mwatubonye muri iyi misa twatuye umugati na divayi nibyo turo yatubwiye twagomba guturira imana kuri uwo munsi kuko yahise antegeka ntabwo kwari ukunsaba pe yarasitiresheje arambwira ati ugomba kugenda ukabingurira najya mu nzu nagaruka akampamagara ati ituro ryanjye wari guse ntekereza ko aho nagombaga kurigurira bafunze ariko mfata inzira ndagenda kuko nabonaga arishaka cyane ntasinzira cyangwa ngo mwicare iruhande nararibona ngezeyo nabwo ndaribona ariko bambwira ko batashobora kuriha umuturage umusivire ngo arijyane hanze bambwira ko rigomba kuguma muri paruwasi tukazariturirayo ubwo naratashye akimbona n'ibyo yambwiye arambaza waribonye nanjye mubwira ko naribonye ati se ko ntaryo ufite ndamusobanurira ariko muri ako kanya masera ahita ampamagara wari urigurisha ati se ufite uduparato twiza two kurituraho
ndamubwira nti natwo ati ndaduha padiri ati uwo mubyeyi namara gutura ituro rye muzatunsubize mama yarishimye kuko yumvise ko ibyo namubwiraga ari byo yumvise ayo magambo ya masera ahita atubwira ngo nituza duha umugisha mama yari umubyeyi mwiza umubyeyi utanga umugisha kandi akawuha ku bantu bose ubwo namatangiye kuduha umugisha ahita abona ko turi uko turi hano ngewe na Esther na Christian abana niko bitwa ariko abona papa nahari ahita avuga ko amushaka atashobora kuryama ataje kandi yajyaga mbuza kumuhamagara yatinza akambwira ati ntuga stress umugabo nawe ni mukuru abazi ibyarimo ntukamustresse mama ndagushimira kaho naho wangiriye inama batugiraga inama nziza zo kubaka urugo byararangiye turamuhamagara papa araza mama amubonye arahaguruka agenda byina aramuhobera cyane yamuha umugisha arangije akora amasengesho turasenga nuko turaryama twese twishimye ariko mbere yo kuryama yaragiye arongera aragaruka duha umugisha ntashidikanya ko mama yagiye mu ijuru ko ari umubyeyi mwiza twatandukanye yishimye natwe twishimye nubwo tubabaye turira ariko dufite n'ibyishimo kuko tuzi ko mama yagiye ahantu heza aduha umugisha turaryama tuzi ko mu gitondo dutura amaturo ariko ntabwo ariko byatugendekeye ko twabonye atadukanguye ku cyumweru niwe wajyaga dukangura tubona biratinze tujya kumubyutsa dusanga mama arasinziriye njye byaranangoye kumva ko yaba yatashye ko nabaga agasinziriye abumbye amaso abumbye umunwa nta kimenyetso na kimwe cyakwereka ko yaba yitabye imana ngeze ariko muhamagaye ntiyanyitaba ngerageje no kumuvugisha aranga ndamukomanga biranga nzamuye akaboko mbona kahise kamanuka nk'igiti mama yari yasinziriye afite ishapure gutya mu ntoki mu kaboko k'ibumoso ak'iburyo yagashyize mu gatuza ke gutya mbikuraho ndakomeza ndamuzunguza wapi biranga mpita nirukankanya guhamagara umugabo mu cyumba nawe aza yirukanka mbona arebye ku maso arebye ahantu hose mu gatuza arebye hehe ngeze aho mbona atangiye kumupompa mu gatuza mpita atangiye gupompa numva ngize ubwoba ndatekereza ni mama ashobora kuba agize ikibazo kubera icyo amupompa ngerageza guhamagara abana be tutari kumwe tubabwirane ni murebe ukuntu turi kubona mama ameze bati hubwo widuhamagara hamagara dogiteri duhamagara umudogiteri ko mama yari afite umudogiteri buri cyumweru wazaga kupima ngo arebe ko yaba afite tansiyo cyangwa diyabete ariko mama ndabatangariza ko yari muzima nta ndwara n'imwe yari afite mu mubiri we muganga nawe yarihuse ahita aza nta minota icumi yaciyemo yari yamaze kugera mu rugo aramusuzuma arangije arambwira ngo mama tsiri ngihangane numva nabyo ntabwo ushatse kubyemera nawe ntabwo numva ko ari umuganga numva ibyo yambwiye si byo ariko birangira nyine tubonye ko yitabye imana ntabaza imana ndayibwira nzi ko ushobora byose ariko ushobora no iyo umuntu akiriho nta kintu ashobora kugusaba ngo ukimwime nicuza ibyaha byanjye byose ndavuga niba ari n'ibyo mama yari afite umubabarire ariko we nzi ko nta byaha agira nta n'ibyo yagiraga ndasenga ndagerageza biranga nuko nyine mu kanya bahamagara imodoka imutwara muri morgue nabyo biteye ubwoba kubona iriya modoka wayibona itwaye undi muntu idatwaye umuntu wawe nayo yarankomerekeje nuko turamutwara mama nyine tumushyira kwa muganga turagaruka ngeze mu rugo abana batangira kumbaza mama ko mwamujyanye kuki mutamugaruye ariko ko mama yitabye imana aryamanye n'uyu mukobwa ndamu noneho ngarutse numvishe ubwenge ntangiye gusubiza ubwenge ku gihe
ndamubaza Esther mbwira mama byaba byamugendekeye gute mbwira none tumaze gutandukana mugiye kuryama byagenze gute hana nyina ahita mbwira ati mama yageze mu cyumba yicara imbere y'igitanda arambwira nimuzamurira akaguru kamwe akandi nawe arakizamurira arambwira ati sigiraho amavuta arayamusiga arangije bararyama abona mama aramupfumbase ageze aramubwira ngo Esther nashakaga kuguha umugisha yakira ngo umugisha arawumuha arangije aramubwira ngo rero ngo isinzirire ngo ngereka mvuga ishapure Esther ubwo niwe utubwira amagambo ya nyuma yavuganye na mama mama yamubwiye ko agiye gusenga agiye kuvuga ishapure mama ntabwo ushidikanya ko umubyeyi Bikira Mariya wakundaga umubyeyi Bikira Mariya wiyambaje umunota wawe wa nyuma ntabwo ushidikanya ko atakwakiriye kuko nk'abakristu katolike twemera ko umubyeyi Bikira Mariya aduhakirwa ku mwana we Yesu kandi akaba ariyo nzira yatugeza ku mwana we iyo nzira rero warayimenye urayidutoza ariyo mpamvu uyu munsi twishimye nuko tunarira turishimye mama yari umubyeyi urangwa n'isuku rero mpamvu natwe twagerageje kugira isuku cyane kugira ngo tumuherekeze yishimye nuko mama turagushima nkaba rero ndangije nshimira mama hari ijambo ushaka kumubwira uko nzi ko roho ye irahari uriya ni umubiri we ariko roho ye nzi ko yumva mama twagira ngo tukubwire ko tugukunda nk'uko wadukundaga nzi neza yuko Imana ari dufasha nawe ukadusabira tuzashobora kugera nawe aho uri tukabona ubwiza bw'Imana nk'uko wabubonye ko tutabishidikanya turagushimira ubupfura bwawe turagushimira urukundo rwawe uko wakundaga abana bawe ugakunda n'abantu bose muri rusange utarobanuye turagushimira ibyiza byose wagiye inama zose watugiriye turagushimira byose wakoze mu buzima bwacu Imana imuhe iruhuko ridashira Murakoze.